Yesu ashimwe turabasuhuje mwese Imana ibahe imigisha ku muri munzu y'Imana hanyuma n'abazadukurikira kuri Kwizera Yesu TV mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi tubasabiye imigisha iva ku Mana turabakunda cyane tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana ijambo tugiye kuvugaho uyu munsi ni ijambo nakunze cyane ijambo ryo gushaka Imana. Amen. Ijambo ryo gushaka Imana, gushaka Imana. Gushaka Imana mu ncamake ni uko umuntu aba yagiye mu mwanya Imana ibasha kumubonamo neza, nawe kandi akabasha kubona Imana neza, bakaba mbese bameranye neza. Akenshi bikorwa mu buryo bwo gusenga Imana, ati gushaka ibyo gusenga Imana, hanyuma kandi nanone hakabaho n'ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana. Gusenga Imana no kumva ijambo ry'Imana cyangwa se gusoma ijambo ry'Imana bituma haba ubusabane hagati y'umuntu n'Imana. Ubwo busabane iyo buhari biba bimeze neza. Iyo ubwo busabane ibyo bidakozwe, ubwo busabane ntabwo buba buhari, biba bitameze neza. Tugiye rero kureba ijambo uyu munsi. Imana iri kuvuga ku muntu utarabashije gushyira mu bikorwa iryo jambo ryo gushaka Imana, hagenda havuka ibibazo. Ibyo bibazo byavutse kuri uwo muntu bishobora kuvuga no kuri jyewe, ndamutse ntashatse Imana nk'uko Imana irimo kubivuga, bishobora no kuvuka kuri wowe uramutse udashatse Imana nk'uko irimo kubisaba. Dushaka Imana, tugiye kuvuga ku ijambo gushaka Imana. Noneho turebe urugero rw'umuntu umwe tugiye kuvugaho aho yabikoze nabi, twe dufate ingamba zo gukosora. Bikansaba umukozi w'Imana atambuke azasome ijambo ry'Imana iyo munsi. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma Ngoma za kabiri, igice cya 12, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 14, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo umwami wa Egiputa atera i Buyuda asahura urusengero. Hanyuma Rehobowamu amaze gukomeza ubwami bwe, areka amategeko y'Uwiteka hamwe n'Abayisiraheli bose. Nuko mu mwaka wa gatatu ku ngoma ya Rehobowamu, Shishaki umwami wa Egiputa atera i Yerusalemu kuko bacumuye ku Uwiteka. Yari afite amagare 1,200 na 200 n'abagendera ku mafarashi inzovu 6,000 n'abantu batabarika bavanye nawe muri Egiputa, abarubimu n'abasukimu n'abanyetiyopiya. Atsinda imidugudu y'Abayuda igoswe n'inkike, arongera atera i Yerusalemu. Nuko umuhanuzi Shemaya asanga Rehobowamu n'abatware b'Abayuda bari bateraniye i Yerusalemu bahunze Shishaki, arabwira ati: uku niko Uwiteka avuga, mwarantaye, nicyo gitumye mbahana mu maboko ya Shishaki. Maze abatware ba Isiraheli n'umwami bicisha bugufi baravuga bati, Uwiteka arakiranuka koko. Uwiteka abonye ko bicishije bugufi, ijambo rye riza kuri Shemaya riti, bicishije bugufi sinzabarimbura, ahubwo nzabakiza ariko si rwose. N'uburakari bwanjye ntibuzasandara kuri Yerusalemu buzanywe n'ukuboko kwa Shishaki. Ariko rero bazaba abagaragu be kugira ngo bamenye ubuhake bwanjye n'ubuhake bw'abami b'ibindi bihugu. Nuko Shishaki umwami wa Egiputa atera i Yerusalemu, anyaga ubutunzi bwo mu nzu y'Uwiteka n'ubwo mu nzu y'umwami, arabijyana byose. Ajyana n'ingabo z'izahabu Salomo yacurishije
umwami Rehoboamu aherako acurisha ingabo z'imiringa ngo zisubire mu cyimbo cyazo mu cyimbo byazo azibitsa abatware babarinzi barindaga urugi rw'inzu y'umwami kandi iyo umwami yinjiraga mu nzu y'Uwiteka abarinzi bamushagaraga barazijyanaga maze yasohoka bakazisubiza mu nzu y'abarinzi nuko yicishije bugufi uburakari bw'Uwiteka bumuvaho bituma atamurimbura rwose kandi n'Abayuda bari bakirimo ibyiza kandi ni Buyuda hari hakirimo ibyiza nuko umwami Rehoboamu yikomereza Yerusalemu arahategeka kandi yagiye ku ngoma amaze imyaka 41 avutse amara imyaka 17 Yerusalemu ari ku ngoma umurwa w'Uwiteka yatoranije mu midugudu yo mu miryango ya Isiraheli yose ngo awushyiremo izina rye kandi nyina yitwaga Nama w'Umwamonikazi ariko yarakiranirwaga kuko atagiraga umwete wo gushaka Uwiteka twakirije amen amen kuko atagiraga umwete wo gushaka Uwiteka umwete wo gushaka Uwiteka niyo cyabaye ikibazo cy'uyu mwami Rehoboamu nuko mwabibonye hano muze kubyumva yari umwami ngo amaze gukomeza ubwami bwe ngo areka amategeko y'Uwiteka hamwe n'Abisirayeli bose amaze gukomeza ubwami bwe amaze kubona ko ubwami bwe bukomeye amaze kubona ko ubwami bwe hari ahantu bugejeje bukaba bukomeye cyane amaze kubona ko akomeye amaze kubona ko ari umwami ukomeye amaze kubona ko ari umuntu w'umwami ufite ahantu ageze mu gukomera kwe ngo areka inshingano yari afite zo gushaka Uwiteka cyangwa se agabanya ibihe byo gushaka Uwiteka ndetse ngo bigire ingaruka no kubayobora bose kugira abayobozi ni ukuba maso iyo udohotse n'abo uyoboye nabo niko bigenda kuko turabisomye hano ngo hanyuma Rehoboamu amaze gukomeza ubwami bwe areka amategeko y'Uwiteka hamwe n'Abisirayeli bose urumva byagize ingaruka kureka amategeko y'Uwiteka kwa Rehoboamu byagize ingaruka no ku Bisirayeli bose kuko ni umwami nyine yari umwami w'igihugu cyose uburyo ubwami bwawe aho bugarukiye cyangwa se etandi y'ubwami bwawe nimvuga ubwami ubwo umuntu afite ubuyobozi mu byiciro bitandukanye ushobora kuba umuyobozi wa church ushobora kuba umuyobozi w'umujyi ushobora kuba umuyobozi wa company ushobora kuba umuyobozi w'igihugu ushobora kuba umuyobozi wa famiye yawe w'umuryango wawe aho ubuyobozi bwawe bufite icyicaro uko uhagaze kugira ingaruka kuri abo bantu uyoboye uyu mwami yeretse amategeko y'Uwiteka n'abandi bayavamo rwose urumva byapfiriye ku mwami bihita bigira no ku bandi ubwo abayobozi abafite ibyo dushinzwe abafite abo dushinzwe tujye tumenya yuko uko twitwaye bigira ingaruka ku bo tuyoboye tujye dukora ku buryo twubaha Uwiteka kuko bizatuma n'abo tuyoboye bubaha Uwiteka kajye muri mbe opportunistic donc uko tuzubaha Uwiteka turi abayobozi ni nako abo tuyoboye nabo bazubaha Uwiteka tujye dukora mbese motivation tujye dufasha abo tuyoboye nabo kugira ngo bagire isura nziza ku Uwiteka ariko
natwe tuzagira tuzaba dufite uruhare mu kugira ngo abantu nabo babashe kugira nyine uruhare rwiza ku Uwiteka bitewe n'uko twitwaye bitewe n'uko tuhagaze mu maso y'Uwiteka bizafasha n'abandi nabo kuba bahagaze neza mu maso y'Uwiteka. Uyu mwami Rehobowamu tugiye kumuvugaho turebe ukuntu ibintu byagenze hanyuma ugende ubanamo amasomo nawe yagufasha gusimbuka imitego we yaguyemo agatuma n'abayoboye bayigomo. Ingaruka mbi zamujeho zageze no ku gihugu cyose kuko ari umwami w'igihugu cyose. Ku murongo wa kabiri twasomye ngo nuko mu mwaka wa gatatu ku ngoma ya Rehobowamu Shishaki umwami wa Egiputa atera Yerusalemu kuko bacumuye Uwiteka. Urumva impamvu ra umwami Shishaki yateye Yerusalemu byatewe n'uko Rehobowamu n'ubwoko ayoboye bacumuye ku Uwiteka. Uwiteka yohereza Shishaki w'Umwegiputa ngo atere icyo gihugu atere umurwa wa Yerusalemu awutera nk'igihano kivuye ku Uwiteka. Guterwa kwabo kwatewe n'uko batubashye amategeko y'Uwiteka. Byatewe n'uko Rehobowamu atakomeje kubaha cyangwa kubahiriza amategeko y'Uwiteka. Uwiteka abateza umwanzi wabo aza abateye aje nk'igihano bahawe kivuye ku Uwiteka. Hariho amasomo aha ngaha ndajya mvuga buri wese agenda avanamo ibye. Gusuzugura Uwiteka bishobora gutuma Uwiteka agushumuriza abanzi bawe. Bishobora gutuma Uwiteka aguha igihano. Uwiteka ahana mu buryo butandukanye. Aha ngaha turabona ko yakoresheje umwami wa Egiputa kugira ngo aze abahane. Kuko yavuga ati umwami wa Egiputa ukuntu abanga nimwohereza arabampanira neza. Kuko ntari budohore ndamuzi urwango bafitanye byanze bikunze arabahana bumve. Ku murongo wa kane uwo mwami Shishaki ngo atsinda imidugudu y'Abayuda igoswe n'inkike. Urumva kuba ufite imidugudu igoswe n'inkike ntacyo bivuze igihe Uwiteka yagushumurije Shishaki. Shishaki iyo yaje kuba ufite imidugudu yawe igoswe n'inkike ntacyo biba bikivuze. Shishaki araza agasenya. Ndetse ngo amaze gutsinda imidugudu y'Abayuda igoswe n'inkike ngo arongera atera n'i Yerusalemu, atera i Yerusalemu. Urumva ko Shishaki asa nk'uworoherejwe gutsinda kuko yaje nkuje guhana Uwiteka yaramuretse ngo aze amuhanire abamunaniye. Gutsinda rero ko ntabwo byamugoye kuko Uwiteka ntiyakingiye bari b'i Yerusalemu kubera ko bari bamusuzuguye. Hanyuma Uwiteka gusobanura impamvu ibyo byose byabaye. Ku murongo wa gatanu umuhanuzi Shemaya asanga Rehobowamu n'abatware b'Abayuda bari bateraniye i Yerusalemu bahunze Shishaki. Arababwira ati uko ni ko Uwiteka avuga, bijya kuvuga n'ibyo Uwiteka yavuze ngo mwarantaye nicyo gitumye mbahana mu maboko ya Shishaki. Bataye Uwiteka none Uwiteka nawe kuvuga ngo niyo mpamvu mbahanye nanjye mu maboko ya Shishaki. Iyo abantu bataye Uwiteka, Uwiteka ajya bahana akabareka bagakubitwa bagahora n'akaga. Uwiteka akabahana ntabatabare ntabafashe
akabahana akabareka bonyine kugira ngo bakubitike kubera ko bataye Uwiteka. Ariko Imana ishimwe cyane. Ndabona mwababaye cyane mwagize ubwoba nibyo koko birakomeye. Ariko Imana ishimwe ku murongo wa karindwi. Ngo Uwiteka abonye ko bicishije bugufi. Ijambo ririza kuri Shemaya riti. Niba wabonye kandi bavuze ibya mbere. Ngo bicishije bugufi. Ubwo ni Uwiteka urimo kuvuga. Uwiteka abwira Shemaya ati genda ubabwire ngo bicishije bugufi sinzabarimbura ahubwo nzabakiza. Amen, amen. Ariko si rwose nzabakiza. Bicishije bugufi. Uwiteka akunda umuntu wicishije bugufi. Ikababwira ushobora kuba wenda umaze igihe mu kibazo, mu cyaha, mu byaha, ushobora kuba umaze igihe udasenga, ushobora kuba umaze igihe udasoma ijambo ry'Imana, ushobora kuba umaze igihe utajya gusenga, ushobora kuba umaze igihe hari ibyaha byakubase, ushobora kuba umaze igihe wumva uri kure y'Uwiteka, kuko iyo ugiye kure y'Uwiteka uba ubyumva, wumva ko something wrong, wumva ko hari ikintu kitagenda, ushobora kuba umaze igihe wumva, ariko Uwiteka yavuze ngo maze kubona ko bicishije bugufi kubera iyo mpamvu sinzabarimbura. Akantu kajemo kandi ni akabango ariko si rwose. Sinzabarimbura ariko kutabarimbura nanone mvuze si ukuvuga ko ntazagira akandi kantu nkora kandi kagaragaza yuko ibyo byose bansuzuguye. Ngo ariko si rwose sinzabarimbura rwose ni ukuvuga ngo harako Uwiteka asigaza ariko Imana ishimwe. Icya mbere ni uko Uwiteka avuze ngo sinzabarimbura kubera ko bicishije bugufi. Guca bugufi rero ni intwaro ikomeye dukwiye gukoresha cyangwa se ni umwitozo mwiza cyane dukwiye gukoresha mu gihe tubona ko hagati yacu n'Imana harimo ikibazo. Ntacyo bitwaye niba umaze ukwezi kose waragiye kure y'Uwiteka. Ntacyo bitwaye niba umaze n'amezi atari make wumva waratakaye waragiye mu isi warashayishije. Si byiza koko. Ariko ngo ubwo bicishije bugufi, ubwo bamenye ko koko bakosheje, ubwo bamenye ko koko bitameze neza hagati yabo nanjye, ubwo bisubiyeho bakabona ko mu by'ukuri bakwiye guca bugufi bakanyubaha, Uwiteka akunda icyubahiro cye. Iyo uciye bugufi ibintu byose birakemuka. Uwiteka tujye tumushoboza guca bugufi. Iyo uciye bugufi uba mushoboye. Kuko Uwiteka akunda icyubahiro ngo ntabwo zireka icyubahiro cyane ngo gihundi. N'ubundi buri kibazo Uwiteka ni ukuba tuba twakoze ku cyubahiro cyayo ntitukiyihe. None Imana bikayibabaza ariko yonye ukayisubiza icyubahiro cyayo ukakizamura ugaca bugufi ukazamura icyubahiro cy'Imana ukemera amakosa wakoze ukemera ko hari aho rwose waferinze byakunaniye. Uburyo Uwiteka ikibazo tugirana si uko hari ibyakunaniye kuko niwe wakuremye intege nke zawe aza gutsindirwa cyane. Ntabwo turemye kimwe n'uburyo dutsindwa si bumwe. Ariko icyangwa ni ukuvuga uti mbonye yuko nari nakosheje none reka nce bugufi nsabe Imana imbabazi. Burya ubonesheje nicyo gisubizo mu by'ukuri ni nacyo abantu babuze. Ubu ngubu Imana araba ntirimo gukubitagura banze guca bugufi, n'ubu ngubu bakaba bagikubitwa ariko ntace bugufi. Umuntu ntace bugufi. Uwiteka icyo ushaka nuca bugufi birakemuka. Kandi guca bugufi kubiteka se bitwaye iki? Ubundi se nundi aca bugufi abandi ko bamwubaha mu ijuru bavuga ibizima bine n'abakuru makumyabiri na bane bose bahora bikubita imbere y'Uwiteka bayiha icyubahiro. Natwe nitugerayo n'aya makaba turimo mu gushakisha muri iyi si tuzajya tuyakubita hasi duhe Imana icyubahiro mu mwanya ku wundi. Nuvuga ngo ngewe simpfukama ndahagaze igihe Uwiteka sinzapfukama, abandi barapfukamye ushobora gusigara ari umwe ahubwo. Niba mu ijuru bapfukama urarwana n'iki? Niba mu ijuru bapfukama wowe uri mu isi kuyo utapfukama. Uwiteka aravuga ati
mbonye yuko baciye bugufi none kubera iyo mpamvu sinzabarimbura. Imana ishimwe cyane. Ni ijambo ryiza cyane. Hanyuma ku murongo wa munani hari ikindi kintu cya numva nta twavugaho ngo ariko rero bazaba abagaragu be kugira ngo bamenye ubuhake bwanjye. Reka mbereje gato kujya mu byumve neza. Uwiteka abonye ko bicishije bugufi. Ok, reka mu gatandatu koko. Maze abatware ba Isirayeli n'umwami bicisha bugufi. Abatware ba Isirayeli, abatware, abayobozi, abategetsi. Yes. Abategetsi, n'umwami. N'umwami ubwe. Uvuga ngo abayobozi b'imijyi itandukanye n'intara n'iki byose n'ab'imirenge n'iki byose bose baca bugufi ngo n'umwami bicisha bugufi baravuga bati Uwiteka arakiranuka koko. Yes. Baciye bugufi rero Uwiteka mwabonye ko bicishije bugufi. Ijambo rye riza kuri Shemaya riti bicishije bugufi sinzabarimbura ahubwo zabakiza. Ngo ariko si rwose sinzabarimbura kubarimbura byo bivuyeho rwose ahubwo nzagira gute nzabakiza. Ngo ariko si rwose asiga kandi Uwiteka yajya avuga ati reka mbe nkoze iki ngiki ndebe ko bakomeza batangiye neza koko ndebe ko bakomeza kunyubaha koko hanyuma n'ibisigaye nabyo nabyo nzabikora. Si rwose ariko byose ntibakomeza kunyubaha n'ibindi zagenda bitunganya. Ngo n'uburakari bwanjye ntibuzasandura kuri Yerusalemu buzanywe n'ukuboko kwa Shishaki. Nagiye kuvuga ku murongo wa munani ngo ariko rero bazaba abagaragu be kugira ngo bamenye ubuhake bwanjye n'ubuhake bw'abami b'ibindi bihugu. Hari ubuhake bw'Imana hakabaho n'ubuhake bw'abami b'ibindi bihugu. Ubuhake bw'Imana iyo se ngo mwemere kuba abagaragu banjye ngo munyigireho kuko ndi noroheje kandi ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Ngo mwemere kuba abagaragu banjye kuba abagaragu ba Yesu. Kuba umugaragu wa Yesu ni byiza cyane ntawe bihurira no kuba umugaragu w'abami b'ibindi bihugu. Kuko kuba umugaragu wa Yesu nta burya twagushyiraho nk'uko umwegiputa. Ubona ko umwegiputa bakubikaga ibiboko bakabateruza amabuye ijana k'ijana bakagira gute bakabavunisha bagakubita hari n'abapfaga bakabica rwose. Ariko kuba imbata ya Yesu bikurinda n'ibibazo byinshi byo muri izi. Yego. Bikurinda indwara zimwe na zimwe. Amina. Bikurinda gukubitwa. Bikurinda no kuba wakwicwa ahubwo. Yes. Kuba umugaragu wa Yesu bikurinda byinshi. Bikurinda kwangiza amafaranga yawe. Kuba umugaragu wa Yesu bikurinda kugira abanzi benshi n'abakwanga ntacyo baba batwaye ibyo ni akazi kabo nibo bavunika. Kuba umugaragu wa Yesu bikurinda ibibazo byinshi abo isi bahura nabyo. Kuba umugaragu wa Yesu bikubika ahantu hari safe ahantu heza. Kuba umugaragu wa Yesu bikurinda ibintu by'isi biri gukubita abandi byabamaze. Kuba umugaragu wa Yesu ubwo Imana yavuga ngo bazamenya neza ko kuba abagaragu banjye bitandukanye no kuba abagaragu b'abami b'ibindi bihugu. Kuko azabakubita, azabumvisha, azababaza, azabakanda. Noneho kugeza igihe bazavuga ati uzi ko bagiye guhagwa ku Uwiteka nibyo byiza. Batari kuba umugaragu wa Shishaki. Shishaki rwose yavuga ati Uwiteka yavuga ati Shishaki azabakubita, bazabona itandukaniro ryo kuba abagaragu banjye no kuba abagaragu ba Shishaki. Kuko Shishaki we nta mbabazi azabagira, azabakubita, azabamerera nabi, azabumvisha, azababaza ku buryo bushoboka bwose. Noneho nibagereranya n'ukuntu kuba umugaragu w'Uwiteka bihesha amahoro bavuga bati wihebe twahisemo nabi mureke duhitemo Uwiteka koko kuba umugaragu we nibyo byiza. Amina. Kuba umugaragu w'Uwiteka nibyo byiza rwose. Aho kuba umugaragu w'iby'isi, aho kuba umugaragu w'ab'isi, aho kuba umugaragu w'ibyaha, aho kuba umugaragu w'abagizi ba nabi, aho kuba umugaragu w'abicanyi, aho kuba umugaragu w'abajura, aho kuba umugaragu w'Imana. Kuko mu Mana nta bibi uzabonamo kuko Uwiteka
numugwa neza witeka gira ibyiza nta bibi kandi mwe bigamba dufiteho ni myiza si mibi amina witeka niba dufiteho imigambi myiza si mibi abami bisibo imigambi bafite ni mibi nuko uzaguhemukira nuko kubabaza nuko kwereka yuko gutegeka ukabyumva akagukubita kugeza wemeye ko gutegeka koko urumva Uwiteka avuga ati bazagereranya noneho bareye ko umugaragu wanjye no ko umugaragu wa Shishaki bazamenye none icyo bahitamo hajye Uwiteka kunyuza ahantu kugira ngo wibwirize uvuga uti yewe buje kuba mu Uwiteka n'ibyo byiza kuko ko ahantu hakubitiwe iyo kubitiwe ahandi noneho uza kuwiteka udashidikanya wowe uti noneho ndaje mbonye itandukaniro Shishaki yaratumire da Mbonye itandukaniro we mbega ububata bwabi bisi ko nari we muze twisangire Uwiteka Uwiteka niwe ufite ububata bwiza mbese Uwiteka niwe ufite ubugaragu bwiza kuba umugaragu w'Uwiteka ntako bisa bihesha amahoro bihesha n'agaciro bihesha agaciro bihesha icyubahiro nyakuri kitari ikibano bihesha ibyiza si bibi hanyuma ku mirongo cumi na kabiri haravuga ngo aravuga ngo nuko yicishije bugufi uburakari bw'Uwiteka bumuvaho bituma atamurimbura rwose kandi n'i Buyuda hari hakirimo ibyiza amen amen yicishije iki yicishije bugufi ijambo ry'uyu munsi harimo kwicisha bugufi mana yanjye Uwiteka iradushakaho cyane no guca bugufi amina guca bugufi imbere y'Imana kumenya ko Imana yiciriye bugufi uba ubonye ibyo ukeneye byose ku Mana guca bugufi ku Mana no kwiteganyiriza amina guca bugufi ku Mana bituma Imana yirengagiza n'amafuti wagize yiciye bugufi ku Mana nibyo wakoze byayibabaje Imana irabyibagirwa kandi bigakunda yuciye bugufi imbere y'Imana Imana irakwishimira yuciye bugufi ku Mana Imana iguha imigisha yakubikiye yuciye bugufi ku Mana Imana yibuza uburakari yari gufiteho kandi yuciye bugufi ku Mana ubutangiye ubuzima bushya kuko ibya kera ngo biba bigize biba bishize amafuti wagize n'umujinya Imana yakugiriye ibyo byose biba bigiye ahubwo hatangiye imibanire myiza n'ubusabane hagati yawe n'Imana guca bugufi niryo banga ryo kugendana n'Imana guca bugufi bituma Imana imenya ko uyizi kuko Imana ikipfa n'abantu nuko batayimenya nubwo tutayimenya nkuko yakabaye ariko icyo tuzi cyo nuko Imana ikunda icyubahiro cyayo ubwo iyo Imana ibona ko uyubashye ugaca bugufi ibona ko ufite notion y'Imana muri wowe abonye ko ntacyo ari cyo ahubwo abonye ko ari jyewe ufite icyo ndi cyo Imana ibona yuko ubonye itandukaniro ryawe nayo kuko hari abantu bigize utumana kuri iyi si utabwira gusenga utabwira guca bugufi utabwira ko hariho Imana utabwira ko umuntu akumva ko afite amafaranga afite amafaranga we yishakiye nijye washuguritse ndayabona nijye wigiye mu na diplome ingana gutya nijye waguze amavuta ndisiga ngura n'imyenda ndabenguka mbona umugabo mwiza cyane kubera ko niyitayeho hari ibintu byinshi abantu bimitse babwira nk'utugirwamana twabo ibyo ibintu byose bibabaza Imana Imana ishaka ko ubona ko wowe uri mutoya iyo ariyo iri byose guca bugufi nicyo bisobanuye kumenya ko hari Imana iri hejuru wowe ukumva ko ugomba kubasumi ugomba kuba hambo kumana ugomba kubaha Imana ugomba kubaha Imana umunsi ku wundi ukavuga ko ukabuze yuko Imana ugomba kuyiha icyubahiro cyayo wowe ugasa nk'uwiyibagiwe Imana yashaka ko duca bugufi ijambo Imana yaduhaye uyu munsi rero rivuga kuri uyu mwami Rehobowamu
Nenze kwa ku murongo wanyuma ngiye kuvugaho akoreho nigishaho gusa ariko ndatekereza abantu reka dusa nk'abagenda muri aya magambo yose twumva icyerekezo mu by'ukuri iri jambo ryavugiwemo ahari tubaje kubyumva neza ku murongo wa 12 niho nashaka ko mbyunza kwigisha ariko nasanze imana yinspiriye ko navuga nk'uko mbigenje ku magambo muri rusange uko meze ariko ahanini nashaka kuvuga ngo ariko yarakiranirwaga kuko atagiraga umwete wo gushaka Imana ariko yarakiranirwaga kuko atagiraga umwete wo gushaka Imana kutagira umwete wo gushaka Imana bituma umuntu akiranirwa gushaka Imana ni ikintu kimwe kugira umwete wo gushaka Imana ni ikindi kugira umwete wo gushaka Imana nibyo bi strong cyane nibyo bikomeye cyane kuruta gushaka Imana ushaka gushaka Imana ariko ntugire umwete wo gushaka Imana ushaka gushaka Imana uyu munsi ukahinduka amaraha kubita nk'amezi nk'atanu utongiye kuyishaka ntigize gushaka Imana ntigize kwigiza ubusashize amezi nk'atatu ubwo Imana izi ko niyirije ubusa kamemu ariko ijambo ry'uyu munsi aba ngo ntabwo uyu mwami ngo yagiraga umwete wo gushaka Imana yigeze gushaka Imana ariko ageraho agabanya umwete cyangwa se ahagarika umuvuduko yari afite wo gushaka Imana yigeze gushaka Imana koko ariko bigeze aradohoka yumva atagikeneye gushyira umwete mu gushaka Imana none bituma akiranirwa uyu munsi ndivuga n'umuntu ushobora kuba umaze igihe utafite umwete wo gushaka Imana washatse Imana koko mu gihe runaka wigeze gushaka Imana ariko ntabwo wakomeje kugira umwete wo gushaka Imana uyu munsi Imana yantumye mu nkwibutse ongera ugira umwete wo gushaka Imana gushaka Imana nibyo koko ntabwo uri umupagani rwose humura hari n'ubuntu gushaka Imana ariko Imana yashaka ngo ongera ugira umwete wo gushaka Imana gira umwete wo gushaka Imana mu masengesho gira umwete wo gushaka Imana mu gusoma ijambo ry'Imana gira umwete wo gushaka Imana wumva ijambo ry'Imana gira umwete wo gushaka Imana muri social media wishakisha ibindi cyane gira umwete wo gushaka Imana shakisha mu machanels avuga ijambo ry'Imana gira umwete wo kumva ijambo ry'Imana aho kumva politiki aho kumva ibineza neza byo muri iyi si aho kumva ibindi sivuze ngo yenda nimwumve ibiganiro bindi byiza bibaho ariko gira umwete wo gushakisha muri social media gira umwete wo gushaka Imana gira umwete wo kumva ijambo ry'Imana gira umwete wo gufungura amachannels avuga ijambo ry'Imana kuri YouTube aho gutinda mu bindi gira umwete wo kwakiriza messages z'ijambo ry'Imana bakoherereza za audio kuri WhatsApp gira umwete nabo kohereza ijambo ry'Imana kuri WhatsApp mu magrupe gira umwete wo gushaka Imana gira umwete wo gufata umwanya wo gusenga uri iwawe mu rugo wiriza ubusa usenga Imana kandi wo kuvuga ngo nangize gusenga Imana mu mwaka ushize ahubwo gira umwete wo gushaka Imana gira umwete wo kongera gushaka ibyo kwiriza no gusenga gira umwete wo kongera gushaka Imana gira umwete wo kongera kwegera Imana ongera gira umwete wo gushaka Imana umwete si ugushaka Imana gusa gira umwete ijambo umwete ryandika ahantu uyu munsi ufite umwete wo gushaka Imana uyu munsi ufite umwete wo kongera gushaka Imana uyu munsi ufite ishyaka ryo gushaka Imana ufite gahunda ki uyu munsi ku cyumweru ejo ni kuwa mbere ejo ni kuwa kane ufite gahunda yihe yo kongera gusenga ufite gahunda yihe uri guplanifia uri gutegura uwe munsi wo kongera gusenga Imana uri gutegura gahunda yihe yo kongera kwegera Imana umaze wigize gusenga koko ariko guhera uyu munsi urumva uri gutekereza kuzongera gusenga gihe ki gira umwete wo kongera gushaka Imana mugira umwete wo gushaka Imana Rehobowamu ngo yaretse umwete wo gushaka Imana bituma akiranirwa ntabwo ari umupagani ahubwo yagabanije umwete wo gushaka Imana bituma yongera kugwa mu byaha kudashaka Imana kutagira umwete wo gushaka Imana bituma umuntu akiranirwa nuhagarika umwete wo gushaka Imana bizakorohera kongera kugwa mu byaha nuhagarika umwete wo gushaka Imana uzaba uhaye Satani amahirwe yo kongera kukugusha nuhagarika umwete wo gushaka Imana hari ibyaha byinshi bizongera bigaruke wari warabinesheje nugira umwete wo gushaka Imana rero byose ibyo byose Satani ashaka gupanga kuri wowe bizabipfa busa nugira umwete wo gushaka Imana
imana zongera ikwiyerekeye bundi bushya nugira umwete wo gushaka imana ubuzingingo bwawe uzumva buhagaze neza nugira umwete wo gushaka imana imigisha izongera yisuke nugira umwete wo gushaka imana uzongera umve mu mutima wawe hari umunezero n'ibyishimo kubyagiye nugira umwete wo gushaka imana mu rugo rwawe uzumva hari impumeko nziza nugira umwete wo gushaka imana uzumva ko igihe cyose imana yavugira wayumva nugira umwete wo gushaka imana ubwoba buzava muri wowe nugira umwete wo gushaka imana covid-19 ntizongera gutera ubwoba uzajya wumva nk'amateka bayivuga wumve kuko uri mu mwete wo gushaka ufite umwete wo gushaka imana ibyakubye gutera ubwoba bita agaciro nugira umwete wo gushaka imana hari ibyo satani yakuzanamo bitazakunda nugira umwete wo gushaka imana ntabwo uzongera kurota inzozi mbi nijoro nugira umwete wo gushaka imana ntabwo uzajya wumva abadayimoni bari kukwinjirana mu cyumba kuko uzafite umwete wo gushaka imana nugira umwete wo gushaka imana uzumva impumuro ya Yesu mu nzu yawe nugira umwete wo gushaka imana uzumva muri wowe harimo byose ukeneye nugira umwete wo gushaka imana uzumva ufite amahoro mu mutima nugira umwete wo gushaka imana nta byaha uzongera kugwamo mu buryo bworoshye ntibizanakunda ahubwo nugira umwete wo gushaka imana bizakurinda gukiranirwa Rehobowamu arakiranirwa ngo kuko ngo yaretse umwete wo gushaka imana niho byapfiriye mwene data sinzi uko uhagaze uyu munsi niba wumva hari akabazo wumva ko ari mu bugingo umenye ko byapfiriye kuri wa mwete wo gushaka imana utagifite nta handi ni aho ngaho wagabanije ibihe byo gusenga wajya gusenga kangahe mu cyumweru ubu ntugisenga wajyaga ufata umwanya ukajya imbere y'imana ugasoma ijambo ry'imana ntugisoma bibiliya ntuzi n'aho iba yagiyeho ivumbi cyangwa kuyishaka ushobora no kutayibona ntuzi aho wayishyize wajya ugira umwete wo gusenga buri munsi mbere yo kubyuka ajya gusenga mbere yo kuryama wajya gusenga ntabwo wajya kumara icyumweru udasomye ijambo ry'imana wagiraga umwete wo kwegera imana kandi wari ufite ibihe byiza cyagiye wibuke byabe wajya kugirana n'uwiteka kuko wari ufite umwete wo gushaka imana none wagabanije ibihe byo gushaka imana nta mwete wo gushaka imana ugifite ibintu byabaye bibi muri wowe nta n'umunezero ufite ibintu byose biragutera ubwoba urumva inkuru mbi hirya no hino zikureba kandi ntazo urumva ibikagisho by'umwanzi kandi ntabyo kubera ko umwete wo gushaka imana waragabanutse ibyakwinjiranye ni byinshi kuko umwete wo gushaka imana iyo ugabanije hari ibindi byinjira muri wowe ntukajye utuma muri wowe haba empty ntukajye utuma muri wowe jya wuzuzamo gushaka imana kugira ngo ibindi bitabone uko bikwinjirana kuko nudashyira muri wowe ishyaka ry'imana ubugingo bwawe ngo bube bwuzuye Yesu abwuzuremo Yesu ugasa nk'umwigijeyo hari ibindi bizamusimbura ibyo muzahangana kandi bizakubuza amahoro ariko nugira umwete wo gushaka imana ibyo ngibyo byakurijemo bizasohoka nugira umwete wo gushaka imana Yesu azaza ubwe aba ari buzura mu mutima wawe aguha amahoro mu mutima ujye wumva utuje ujye wumva unezejwe no kubaho wishimira ubuzima urimo uko bwawe umeze kose nugira umwete wo gushaka imana hari ibintu byinshi bizakemuka Rehobowamu rero twe gukurikiza uko yabigenje hariya ngo yarakiraniwe kubera ko yaretse umwete wo gushaka imana dukurike ingenzi ni cya Rehobowamu kugira ngo twe gukiranirwa tugire umwete wo gushaka imana tugire umwete wo gushaka imana bene data turanashoje tugire umwete wo gushaka imana dushake ibihe byo gusenga twongere ibihe byo gusenga twongere ibihe byo kwegera imana twongere ibihe byo gusoma bibiliya twongere ibihe byo kumva ijambo ry'imana twongere ibihe byo kumva abavuga butumwa twongere ibihe byo kumva icyo imana ivuga twongere ibihe byo gusenga twongere ibihe byo kuba imbere y'imana turashoje mwene data ufashe umwanzuro wo kugira umwete wo gushaka imana si ugushaka imana gusa ahubwo umwete ugomba kugira umwete kugira umwete gira umwete wo gushaka imana nicyo imana yakunumye uyu munsi ngo gira umwete wo gushaka imana gira umwete wo gushaka imana tujye gusenga imana mwami Yesu ubwoko bwawe ngaho imbere yawe n'abandi bazatwumva nyuma dushoboze kugira umwete wo gushaka
muri wowe ni wari gisubizo muri wowe harimo byose dukeneye kugira umwete wo gushaka iby'isi bituma tutagira umwete wo gushaka uwiteka kandi nta cy'uwiteka nibyo dukeneye tugenda tubibona kuko byose yavuze ngo mubaze gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ngo ibindi byose muzabyongererwa mwami Yesu dushoboze kugira umwete wo gushaka kuko ibindi ibyo dukeneye byose urabizi kandi biteguye kubiduha ako dushoboze tugira umwete wo gushaka Yesu ndakwinginze nkwinyigira ubwoko bwawe barimo kumva ijambo ryawe bateremo umwete wo gushaka mwami Yesu nibyo bashaka bindi bazabibona bivuye mu bushake bwawe byabajya mu izina rya Yesu amen.